tubahaye ikaze mwese mudukunda muri Rwanda hatandukanye ku isi. Imana y'amahoro nibahe umugisha, twongeye kuza muri wa mwanya mwiza w'igitondo cy'ijambo. Imana y'amahoro nibahe umugisha kandi ikomeze kubana namwe ibishimire muri byose. Uyu mwanya rero tukaba tubazaniye ijambo ryitwa humura witinya ntupfa. Ijambo tugiye kuganiraho riravuga ngo humura witinya ntupfa. Imana y'amahoro ikomeze kubanezeza aho muherereye, nubwo hari ibyendaga kubica, nubwo hari ibyari bamereye nabi, ariko Imana y'amahoro irakubwiye ngo humura. Iki gitondo irakubwiye ngo humura witinya ntupfa. Nubwo wabonaga byari bikomeye, ariko ku Mana biroroshye. Munyemerere dusenga Imana kugira ngo dukomeze tuganira n'ijambo ry'Imana. Mana Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe nirihimbazwe, ubwami bwawe nibuze, ingoma yawe niyogere. Haleluya, haleluya. Ubwami bwawe nibuganze, ukomeze kutwishimisha ibyishimo biruta iminsi twababariyemo. Uturinde inama mbi z'abantu batugambanira bari mu mpande zitandukanye. Uturinde imitego y'umwanzi Sekibi. Uturinde ibiduhungabanya, unanize ibitunaniza, urwanye ibiturwanya. Utwishimire muri byose kugira ngo turusheho guhembukira imbere yawe. Urakoze Yesu, urakoze, urakarama, ugiye kubana natwe, ukatwitaho muri umwanya mwiza w'ijambo ryawe. Tubisenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze cyane. Mureke tuganire amagambo y'Imana, twihute dufate Bibiliya zacu dusome igitabo cya mbere cy'Abami. Turasoma igice cya 22 n'umurongo wa 23. Dusome. Hari ijambo rivuga ngo gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwanjye, ari we uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Dusubiremo. Riravuga ngo gumana nanjye, humura, kuko uhiga ubugingo bwanjye, ari we uhiga n'ubwawe. Nubana nanjye ntacyo uzaba. Imana ibahe umugisha, Imana ibishimire, Imana ibanezererwe. Aya ni amagambo y'Imana dusomye muri iki gitabo cya Samweli wa cya mbere, igice ibice 22 umurongo 23. Aya magambo ni amagambo Dawidi yabwiye umuntu wari umuhungiyeho w'umuhanuzi, umwana wa Imereki wari uje amugana, witwaga Abiyatari. Imana ishimwe, kuko ijya imenya ibyendaga kutwica ikaduhumuriza. Uyu mwanya Imana ikurinde umugome witwa Dowegi ku buzima bwawe. Dowegi wica abahanuzi, Dowegi umaze ababyeyi, Dowegi umaze inshuti, Dowegi utanyije abakundana, Dowegi utanyije imiryango. Imana ikurinde Dowegi ku buzima bwawe. Dowegi Imana imukurinde. Hari abantu burya hariho abantu babi batifuza ko abandi bagubwa neza. Uyu mugabo witwa Dowegi yabaye umwanzi wa Dawidi ku rwego rwo hejuru, ndetse n'uwitwa Ahitofeli. Ahitofeli nawe bari abagome, aba bari abagabo b'abagome. Kandi na n'uyu munsi habaho abantu b'abagome, tugira abantu b'abagome tubana, tugira abantu b'abagome tugendana mu kazi, tugira abantu b'abagome dukorana aho dukorera, tugira abantu b'abagome ducuruzanya aho ducururiza, tugira abantu b'abagome binterenganya, bagira ubugambo, babunze ubugambo. Ugasanga ni umuntu w'umugabo ariko akagira ubugambo ku rwego rurenze ukwemera. Uyu mugabo witwa rero Dowegi yakoze ubugome butabaho. Yaragiye ajya kubwira Sawuli, aramubwira ngo mva mwami, mbonye neza umuntu wari umaze iminsi uhiga, wari waramubuze, ariko none ndamubonye. Umwami ati ese ninde? Dawidi ndamubonye agiye kwa Imereki umutambyi. Urumva, muri make uyu ntabwo nasomye Bibiliya nsanga ngo yari umukuru w'abaziritsi b'abashumba, bivuze ngo
yari umukuru mbese w'abashumba w'abantu baragira inka z'ibwami, mbese yari umuntu nk'uwo nguwo, ariko agashaka gushyanuka. Imana ikurinda abantu bashyanutse ku buzima bwawe, iturinde abantu b'abashyanutsi batifuza ko hari icyo twageraho, bifuza guhora bajyana ubugambo. Imana ishimwe ko yatuye kure, nta muntu wayiduteranyaho. Imana yibereye mu bwami bwayo, nta muntu wayiduteranyaho ngo bizakunde. Gusa iyo ubwayo irirebera kandi irimenyera, izi buri kimwe cyose. Ntacyo rero twayishinja, nta n'icyo twa mbese muri make ndakubwiye ngo komera. Imana ikurinde Dowegi. Dowegi ni umugome, Dowegi yakoze amabara. Ubwo akimara kubwira Sawuli ibyabaye, nta kindi yahise akora. Sawuli ngo yahise atumiza umuryango wa Dowegi nawe ubwiwe. Bivuze ngo ako gasozi kose, kuko kari agasozi k'abatambyi k'abantu b'Imana, Sawuli yagatumyeho ngo kaze gakoranire kwa Sawuli. Baramanuka n'imyambaro yabo. Ariko Imana ishimwe, Imana ishimwe ko hari ntijya yemera ko abantu bayo bapfira gushira. Ubwo bari mu icyo kibuga, ngo Sawuli yahamagaje ingabo ziwe n'abashinzwe umutekano be, mbese abantu bakomeye bazwiho guhangana, ngo baraza. Bamaze kuhagera, uko Ahimeleki n'umuryango we n'abana be n'amatungo ye n'ibintu bye byose biri aho ngaho, ngo umwami abwira abasirikare ngo nibice babatambye. Mu nyumvire, ubugome ntabwo ari ubw'uyu munsi, ntabwo bwizwe kubaho nonaha. Ibyo ubona byose ntabwo ari iby'uyu munsi gusa, byahozeho no kuva na kera. Noneho uko bigenze gutyo, bahise ko babyanga. Abasirikare banga kwica abatambyi, kuko babonaga n'ibica abatambyi igihugu kirahinduka umwirari, kandi abatambyi bari abantu bakonegitana n'Imana neza. Imana ikururuka ikaza kurengera ubwoko bwayo. Abatambyi bagasaba, bakaba ari abantu banihira ibizira byabaye ku bami no ku bantu batandukanye, bakajya gutamba ibitambo babwira Imana ngo Mana rengera igihugu cyangwa se urengera umuryango. Icyo gihe rero babonaga ko niba bica birahita birangira, igihugu kigahinduka umwirere kikabaho kitagira abatambyi. Icyo kintu cyababaje Dawidi ku rwego rwo hejuru. Ubwo mu gihe banze kubica, umwami abura uko yabigenza, ngo arangije ahindukirira wa munyamagambo umwe wabivuze, waje arabwira ati umva Dawidi, ndagusabye wowe gerageza icaba aba batambyi. Dowegi ngo agira atya, arabica, hapfa abantu, hapfa abana batagira ingano. Dowegi yishe abantu muri iyi minsi. Dowegi yishe abakozi b'Imana muri iyi minsi. Dowegi yishe abahanuzi muri iyi minsi. Dowegi yishe abatambyi muri iyi minsi. Dowegi yishe abavugabutumwa muri iyi minsi. Dowegi amaze abantu. Hari Dowegi w'uyu munsi ni Sekibi. Ni Sekibi ni umugome, ni umurezi w'ibyiza, niwe mubi uhejeje abantu ku nzira, ababujije amahoro, ababujije kugoheka, ababujije gusinzira, ababujije abantu. Namwe murabibona muri iyi minsi. Muri iyi minsi ibintu bimeze nabi, yaba ku mbuga nkoranyambaga usanga nta kindi kiriho, ni ugutukana n'abakozi b'Imana, bashwanye, byagenda gute, nta kindi. Ni Dowegi wa wundi urimo kugonganisha imitwe abantu hamwe na Ahitofeli w'intarenganya udatuma abantu b'Imana banezerwa. Intego rero y'ijambo twavuze, twababwiye yuko dufite intego ivuga ngo humura ntupfa,
witinya ntupfa ibyagombaga kukwica byari bihari haleluya aha ngaho ubwo uyu mutsindwa n'imana uyu muntu mubi witwaga Dowegi ayishe abatambyi ngo hari uwitwa Abiyatari ariho nakubwiraga ngo humura ntupfa rero uwitwaga Abiyatari ngo yaricaye aho yari yicaye aranyufuka afata umwenda w'ubutambyi witwa efode arawufata arawumanukana arawuhungana agera kwa Dawidi ariho twasomye rero noneho ngo ageze kwa Dawidi Dawidi ngo aramureba arababwira tumva humura n'ukuri igumanire nanjye humura witinya kuko uhiga ubugingo bwanjye ni nawe uhigana ubwawe avuga ngo nubana nanjye rero nubana nanjye nubwo ibikomeye bihari nubwo ibyangiza bihari nubwo ibibujije amahoro bihari ariko nubana nanjye ntacyo uzaba haleluya nimureke twibanire n'Imana nimureke twibanire n'ishumba byose mureke twibanire n'ihoraho ntacyo tuzaba nubwo ibiduhiga biri mu nzira bitwasamiye aho tunyura bitwasamiye aho dukorera bitwasamiye mu mpande zitandukanye ariko uhumure ntacyo uzaba kuko nubana n'Imana Imana izagufata akaboko izagushyigikira umuririmbyi niwe yavuze ngo uzagenda ubisimbuka uzagenda ubabanaho bazajya bagucukurira imva Imana nayo izizisibe hari ibintu bizajya bikwirukaho kukubana n'Imana Imana ibiribuze imbaraga ibinetralize ibimaremo ubukana byari biteguye kukwica bari bazi ko batambyi bose babamaze babishe ariko uwitwa Abiyatari ararokoka haleluya Imana imugirira neza imunyuza mu nzira zigoye ariko ararokoka erega nawe humura suko kuburiho suko wabaye umuhanga mu kwirinda ahubwo n'Imana yabaye mu ruhande rwawe n'Imana yakuzigamye igenda iguhisha igenda ikurinda igenda ikurengera uburozi bukaza ikawunyuza ku ruhande amahembe akazi ikayicisha ku ruhande ibitega bikazi ikabinyuza ku ruhande za karande zikazi ikazinyuza ku ruhande ikavuga ngo humura nubana nanjye ntacyo uri bube Imana ishimwe rero wagombaga gupfa ibyagombaga kukwica birahari ndetse biri ku rugi birakomanga subiza amaso inyuma urebe ibyakugenje subiza amaso inyuma urebe ibyakubujije kugubwa neza subiza amaso inyuma urebe intambara warwanye urebe inzovu wagiye usimbuka urebe impfu warenze urabona ko hari ibyiringiro bigejo hazaza witerwa ubwoba n'umwanya uhagaze mu bunonaha witerwa ubwoba nibyo uri kubona bakakanya witerwa ubwoba n'amayobera niyo mu minsi y'imperuka wowe hanga amaso Imana wigumanire n'Imana amadini acanze abantu muri iki gihe abantu urimo barapapanira mu madini hirya no hino ariko ndakubwiye ngo gumana n'Imana guma ku Mana wiringira Imana wizere Imana ntacyo uzaba nubwo ibyakagombaga kugukurura bikakwica bihari ariko ntacyo uzaba Imana izakomeza igushyigikire Imana izakomeza ibane nawe Imana izakomeza ikurambikeho ikiganza cyayo igitwikirizo cyayo izi kigutwikirize haleluya Imana yigeze yatwikira umuntu witwa Gideoni ubwo bene wabo bari bamerewe nabi abamareki babangiriza imyaka bakaza bakabamerera nabi ngo uwitwa rero Gideoni ngo aza kwihisha yigira umuvure asekuriramo ingano ngo Uwiteka arahamusanga avuga ngo uraho neza wa munyembaraga we marayika w'Uwiteka ngakimara kumubona Gideoni yagize ubwoba ubwo yaramaze kubona ibitangaza bibaye Gideoni abonye ukuntu marayika atunze inkoni ku nyama n'irobe ry'umutsima bigashirira bikaka aravuga ati mbonye Imana ari nayo ntego twahereyeho tuvuga ngo humura witinya ntupfa ngo Gideoni yaratinya aravuga tumva noneho ni iki ko mbonye Imana ndapfuye ndarangiye Imana yavuga ngo humura witinya Uwiteka aravuga ngo humura witinya ntupfa ntabwo twapfa kuko ibyatwica bihari
ahubwo tuzabaho kubera ko Imana ari itubwiye ngo tubeho. Haleluya. Hari ibintu byashatse ko kwica, nawe urabizi neza, urabisobanukiwe kundusha, kuko aho uri muri aka kanya nawe uzi uburyo uhari. Hari abari mu bihugu bitandukanye byo kuri uyu mugabane w'isi bafite ingorane zitandukanye, ariko nkuzaniye ijambo muri iki gitondo rikubwira ngo humura witinya ntupfa. Haleluya. Humura witinya ntupfa, shyira ibyiringiro byawe ku Mana, kuba ukibasha guhumeka ukaba ubyutse bikemera, ukaba ufite ingingo nzima zikirimo gukora neza, utari kwa muganga, utari muri bomboni, uri kihumeka umwuka w'Imana w'abazima. Baho. Imana irakubwiye ngo baho. Haleluya. Witinya rero, kuko Yesu ubwiwe murabizi ubwo yari ari mu isi yahuye n'ibimuhiga byinshi byagombaga kumwica, ndetse hari n'ubwo ngo yabanyufutsemo bagiye kumugirira nabo banyufukamo ngo arakomeza, ubwo yari ari muri rya soko ryo mu rusengero, ubwo yabwiraga abantu ati ko muri inzu y'Imana muyihinduye topotopo mugize mute, hari ibyagombaga kumwica kiriya gihe, ariko ntabwo yapfuye kuko igihe cyari kitari cyagera. Rero nawe reka nkubwize ukuri, ntabwo wapfa igihe cyawe kitaragera. Shyitse umutima mu nda, ushyitse umutima hamwe, witerwa ubwoba n'ibyo ubona. Ibintu muri iminsi bisigaye bigenda biguruka nta mababa, ibintu byose byamenye mbese byihaye icyubahiro, byihaye kwishyira hejuru. Ariko reka nkubwize ukuri, guma ku Mana, wikomeze ku Mana, nk'uko Dawidi yahumurije Abiyatari, nawe ni ko nguhumurije. Nk'uko Dawidi yabwiye Abiyatari ngo uhiga ubugingo bwanjye ni nawe uhiga n'ubwawe, nanjye ndakubwiye ngo uduhiga ntabwo aduturiza, ahora duhiga dutega imitego uko bwije n'uko bukeye. Reka nkubwire inshuti yanjye, aho uri uyu munsi wa none, shyitse umutima mu nda ubwire Imana ngo Mana, njyewe manitse amaboko, ahubwo nguhaye umwanya. Ni wowe nemereye ku buzima bwanjye ngo bari wowe unyobora, ni wowe nemereye ngo bari wowe unshyigikira, kuko njyewe ndarangiye, njyewe ntaho ndi, nta n'icyo ndiho, nta n'icyo ndi cyo. Haleluya. Ubwo rero reka nkubwize ukuri, emera intege nke zawe, wemere ko utsinzwe, maze ahasigaye ureka bari we ukuyobora. Haleluya. Yesu akwiyoborere, Yesu akwishyigikirire, Yesu akurwanirire, Yesu akubere umuryango. Reka nkubwire, nawe reba, urasanga hari ibintu byinshi byagombaga kuba byarakwishe muri kiriya gihe, ariko uriho. Wahuye n'impanuka zitandukanye, ariko uriho. Wahuye n'ibyago byinshi byagombaga guhitana umubiri wawe, ukaba waribagiranye ku isi y'ababaho, ariko uriho. Waragenzejwe, urarwanywa, urangwa, ucibwa mu maso, urasuzugurwa, ariko uriho. Ubu uyu munsi iyo ugisubiye inyuma usanga hari ahantu Imana ikugejeje. Ibyo byakozwe n'Imana, ntabwo ari ubuhanga bwawe, nta n'ubwo ari uko wari uzi kwirinda, ahubwo n'Imana yavuze ngo gumana nanjye, bana nanjye, ntacyo uzaba. Haleluya. Ikufata mu gihe kitari cyo gufatwa, ikurinda mu gihe kitari cyo kurindwa, igushyigikira mu gihe kitari cyo gushyigikirwa, ariko irakufata. Nyemerera rero iyo yakoze ibyo uyihe agaciro, nyemerera iyo yakoze ibyo uyihe icyubahiro, nyemerera iyo yakoze ibyo uyigirire icyizere, nyemerera iyo yakurengeye n'ubundi ikomeze ikurengere. Nyemerera wowe ukibasha kumva iri jwi, ukibasha kumva ihumure ry'Imana, ukibasha kumva amagambo y'Imana. Erega reka mbabwire, social media abantu benshi bayikoreraho amabi, ariko hariho n'ibyiza. Rero reka mbabwize ukuri, niba ubasha kuza ukagera ku nzira y'ukuri, nzi neza yuko uzahembuka mu buryo bwose, mu rwego rwose. Twiyemeje guhaguruka tukabwira wowe ubabaye,
tukakubwira ngo humura nubwo ubabaye nonaha ejo ntabwo ari kuzakomeza kubabara. Umwanditsi wera anditse aravuga ngo hari igihe kurira kwararira umuntu ngo ariko mu gitondo impundu zikavuga. Nta Yesu, icyo nzi neza cyo nuko Dawidi yagenzwaga yagombaga nawe gupfa, kuko ibyamuhigaga byari bihari byari byinshi, ariko Imana iramurinda kubera icyizere yari amaze kugirira Imana. Niyo mpamvu yabwiye Abiyatari ngo umva Abiyatari we, gumana nanjye. Abatambyi barashize yego, ariko gumana nanjye. Witinya, ntacyo uri bube, kuko uhiga ubugingo bwanjye ni nawe uhiga n'ubwawe. Aramukomeza amufata mu maboko, nawe uyu munsi komera ubone uko ukomeza n'abandi. Turabashimiye mwe twabanye, turabashimiye mwe dukomeze mukomeje kubana natwe, kandi tunabasaba kugira ngo mujye mugerageza gusheyaringa n'izi nkuru n'aya magambo y'Imana kugira ngo agire no ku bandi. Imana nibaha umugisha, turabakunda. Nakagaruka.